nshuti bakunzi ba radio Huguka uyu akaba ari umwanya twinjiyemo kubagezaho amakuru yaranze umwaka mu mutekano mu gihugu cyacu ndetse no hanze y'imbibi zacyo. Aya makuru yaranze umwaka mu mutekano tukaba tuherereye mu karere ka Muhanga. Ku nkuru ya bamwe mu bagenzi bakoresha gari ya Muhanga bava cyangwa bajya mu bice bitandukanye by'igihugu bumvikanaga binubira akavuyo gaterwa n'abamotari mu gihe basohoka muri iyi gare, aho ngo wasangaga moto zibabyiganiraho kugera mu muhanda ibintu bavugaga ko byabateza impanuka. Iki gihe kuri iki kibazo cy'aba bamotari, umuyobozi w'akarere ka Muhanga Itare Jacqueline akaba yaravugaga ko ubuyobozi bw'akarere bugiye gukorana n'inzego zishinzwe umutekano wo mu muhanda kugira ngo icyo kibazo gihabwe umurongo. Tukiri muri aka karere ka Muhanga mu makuru yaranze umwaka, ariko noneho tukerekeza mu murenge wa Shyogwe, hakaba hari inkuru twabagejejeho na hano kuri radio Huguka yavugaga ikibazo cy'umutekano muke waturukaga ku bayobozi b'umudugudu bahohoteraga abaturage, ndetse abaturage icyo gihe bakaba barifuzaga ko ubuyobozi bwabafasha gukemura icyo kibazo. Iyo ubona umushinzwe umutekano afata umuntu akamukubita, aba ari umutekano bwoko ki? Uwo yarangije kwica nawe ubwe? Twagiye bibaho, twagiye tubibona yuko ukabona umutekano na mudugudu icyo gituro baragifite cyo gukubita, wamubwira nk'ikintu uti ngiye bimeze gutya agahita gukubita kugira ngo kuki utatanze amafaranga y'umutekano wabitumubwira uti nawe ukabona inkoni nayije mu byo bibaho byo turamenyere uragenda nyine wabwira gitifu akagaruka abona nta ngufu afite ukareba byakuye birwa ceceka nyine nta kundi wabo byize kuri mu nama icyo gihe ntago baba kigushaka mu nama. Icyo gihe umuyobozi wa karere ka Muhanga Itare Jacqueline akaba yaravugaga ko ngo umuyobozi wari wese uzafatwaho hotera umuturage muri aka karere ka Muhanga atazihanganirwa. Mu byukuri ntago bikwiriye, ubundi umuntu iyo ari umuyobozi inshingano ya mbere ni ugukumira ibyo bintu byose bibaye, ariko kandi niba hari n'utanze amakuru ntaba akwiriye kuba yabirenganiramo. Niba rero hari aho byagaragaye hano, birumvikana ko bigomba gukurikiranwa kandi ababigize mu ruhare bakabihanirwa. Dukomereje kandi mu karere ka Ruhango ku makuru yakavuzwemo ajyanye n'umutekano. Reka tugaruke ku nkuru ya bamwe mu batuye mu mudugudu wa Karenwa Rwankuba yo mu kagari ka Bunyagombe mu murenge wa Ruhango muri aka karere, bavugaga ko babangamiwe n'urugomo rwakorwaga n'abantu bitwikiraga ijoro bakirana mu myaka yabo ikiri mu mirima, barangiza bakayirimbagura ku buryo aba baturage basabaga ubuyobozi kubafasha gukemura iki kibazo. Iki gihe ku ruhande rw'umuyobozi w'akarere ka Ruhango Habarema Valence akaba yarizezaga aba baturage bagerejwe imyaka ko ubuyobozi bw'aka karere ku bufatanye n'inzego z'umutekano bwari bugiye kugikurikirana kugira ngo gishakirwe umuturambye. Indi nkuru ifite aho ihuriye n'umutekano muri aka karere ka Ruhango yavuzwe n'iy'abatuye mu mudugudu wa Karenge mu kagari ka Mohoro umurenge wa Byimana muri aka karere ka Ruhango, bavugaga ko babangamiwe no guhora bakorerwa urugomo rwo gukubitwa n'umukuru w'umudugudu wabo afatanyije no kuri umutekano mu mudugudu, bityo bakaba barasabaga ubuyobozi bw'umurenge wabo kugeza ku rwego rw'akarere kubafasha umukuru w'umudugudu wabo n'ukuriye umutekano bagasimbuzwa ku myanya bari bafite. Bashakaga amafaranga y'umutekano, nari nicaye umutekano baramfasha barampubanuje ankurura njyana ku irembo, yari ari kumwe na mudugudu n'abanyerondo, n'iryinyo bankubise ingumi gutya rirazamuka risumba ayandi, bararikuye kwa muganga. Nayikibaho intonganye n'umudamu, abanyerondo bahita baza mu rugo na mudugudu baraza barampondagura barinda niyo banamvuna njya kwa muganga bambumye kaguru. Icyo gihe umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Byimana Mutabazi Patrick kuri iki kibazo cyagaragazwaga n'aba batuye mu mudugudu wa Karenge, akaba yaravugaga ko ubuyobozi bw'umurenge bugiye kugikurikirana, ndetse ngo bikaba byari byitezwe ko mu gihe byagaragara ko ibyo aba baturage bavugaga ari byo, uyu mukuru w'umudugudu yari gukurwa mu nshingano yari afite zigahabwa abandi. Tutarava kuri iyi nkuru y'abatuye mu mudugudu wa Karenge muri aka kagari ka Muhoro mu murenge wa Byimana mu karere ka Ruhango, nkuko twari twabibonye haruguru ko binubiraga gukubitwa na mudugudu afatanyije n'ushinzwe umutekano mu mudugudu wabo. Nyuma aba baturage kuri ubu bakaba barimo kumvikana bashima ubuvugizi bakorewe na radio Huguka, ubuyobozi bukabafasha gukemura iki kibazo bari bafite bukuraho umukuru w'umudugudu wabo ndetse n'ushinzwe umutekano agakurikiranwa. Nta gakiyobora twagiye kumva twumva ko atakira umukuru w'umudugudu, habyakiriye neza nk'uko yatuyoboraga ku gitugu kandi adukubita. Ntago ari jye jyenyine, ngira ngo hari n'umugabo hariya haruguru yakubise avuna akaguru. Yagiye mu nama niba yariguye ari wewe niba ari umukuru w'umurenge w'umuyobozi, ntabwo tubibe ariko batubwiye ko umuntu w'umuntu arakebura. Ariko ni ukuvuga ngo avuyeho ubona ko hagarutse ihumure, ntago abantu bayihora bona bashyamiranye abantu bari mu midugararo. Ni wa muntu nyine ushaka kutuyoboza igitugu, natwe twarabyishimiye kuko twarabyakiriye twaranabyishimiye, twebwe ntabwo twashaka tuyobora. Kuri iyi nshuro umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Byimana Mutabazi Patrick akaba yarumvikana avuga ko abayobozi mu nzego zitandukanye zo mu murenge wa Byimana buri wese akwiye kujya yirinda kugwa mu ikosa ryo gushaka kwihanira cyangwa guhohotera abaturage. Hanyuma tuvuye mu karere ka Ruhango tukerekeza mu karere ka Kamonyi muri intara y'Amajyepfo mu murenge wa Ngamba,
hakaba hari inkuru yavuzwe ifitanye isano n'umutekano yabonye mu batuye uyu murenge bifuzaga ko hakirwa sitasiyo ya polisi kugira ngo ibafashe guhashyura urugomo rwakorwaga n'insoresore zacukuraga amabuye y'agaciro mu buryo butemewe. Badufashije badufashije umutekano ukaba hafi polisi kuko inkere gutabara tubona ziri nangaha byarabarenze. Byukuri ikibazo hane ngamba dufite ni insoresore zitwaza imihoro n'ibyuma ku buryo usanga ari ikibazo kimaze kurenga indi ntera kuko nta musore wo muri ngamba ukora wa matini utagendana umuhoro. Barirwa babungana imihoro barirwa nduvuga ngo ntitukiryama. Ahangaha hakwiye nibura ikigo cya gisirikare cyangwa se umutwe wa polisi kuko icyo gihe umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyepfo Superintendent Teobari Kanamugire akaba yarumvikanaga amari impungenge aba baturage ko nubwo nashami bya polisi ryari mu murenge wabo bitari bivuze ko polisi dakora ku buryo yabizezaga gushaka umuti w'iki kibazo bari bafite. Hari ibikorwa dukora bya mobile police station aho dufata abapolisi nk'umunsi wose n'umuyobozi umwe bakajyayo na ribu bagakurikirana ibibazo by'abaturage bakabikemura ibikomeye bakabiha umurongo cyangwa se bakabagira indi nama cyane cyane muri ya mirenge idafite police station. Turabibutsa ko tukiri kubageza hamwe mu makuru yaranze uyu mwaka mu mutekano. Amakuru noneho twerekeje mu burasirazuba ahari inkuru y'umutekano twabagejejeho muri uyu mwaka dusoza y'abatuye mu kagari ka Kayumba umurenge wa Nyamata mu karere ka Bugesera bari bahangayikishijwe n'ikibazo kimbwa wasangaga zizerera mu ngo z'abantu rimwe na rimwe zikarya amatungo y'abaturage ku buryo icyifuzo cyari cyo kubuyobozi bwagombaga gushakira iki kibazo umuturambye. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyamata avugaga muri iki kibazo kimbwa Mushenyi Nosa akaba yaravugaga ko imbwa zirirwa zizerera ku gasozi idakwiye kongera gutera ikibazo kuko ngo hari uburyo bwari bwashyizweho bwo kuzihashya burimo kuzitega imiti zica. Aha mu burasirazuba kandi havuzwe muri uyu mwaka dusoza 2021 inkuru y'umutekano yari ishingiye ku baturage batuye akagari ka Nyakayaga mu murenge wa Kamabuye mu karere ka Bugesera batakaga ubwambuzi bucike ubu bwari bukomeje gukorerwa mu kibaya kiri hagati y'aka kagari n'akagari ka Ngeruka gaherereye mu murenge wa Ngeruka bihana imbibi ndetse aba baturage bakaba barasabaga ubuyobozi kubafasha ubu bwambuzi bugacika kuko ngo bwari bubangamiye imihahiranire hagati yabo. Iki gihe umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Nyakayaga Kizimana Fabrice akaba nubwo atemeranyaga n'aba baturage ngo mu gihe amaze ahayobora yakiriye ikirego kimwe cyonyine cy'ubujura yavugaga kandi ngo nk'ubuyobozi ko bugiye kugenzura iby'iki kibazo kigashakirwa umuti urambye. Hanyuma mbere yuko tuva mu burasirazuba reka tugaruke no ku nkuru y'umutekano yavuzwe nanone kuri bamwe mu batuye imwe mu mirenge y'akarere ka Bugesera batungaga urutoki bamwe mu bagize inzego z'irondo ry'umwuga bacungaga iyubahirizwa ry'amabwiriza ya COVID-19 kubahohotera iki gihe bakaba barasabaga inzego z'ubuyobozi kugira icyo zikora kuri iyi myitwarire. Ni mu gihe kandi ubuyobozi mu nzego z'ibanze nubwo butemeranyaga n'ivugwa n'aba baturage ariko nanone bwemeraga ko nta byera ngo de ibintu bwanaheragaho buvuga ko mbere y'uko irondo ry'umwuga rizajya rijya mu kazi rigomba kujya ribanza guhabwa amabwiriza y'imyitwarire. Hanyuma tukiri mu makuru yavuzwe muri uyu mwaka mu mutekano tukava kandi mu burasirazuba tukerekeza mu majyaruguru naho turahasanga inkuru yavuzwe mu mutekano ya bamwe mu batuye mu murenge wa Ruhunde mu karere ka Burera bavuga ko batewe ubwoba n'abarembetsi bari bari guhohotera abaturage. Icyo gihe bakaba barasabaga inzego bwite za leta n'iz'umutekano kubafasha guhashya abo barembetsi. Tukiri kandi muri aya majyaruguru muri aka karere ka Gicumbi hari n'inkuru yavuzwe y'umuturage witwa Muhere Donati utuye mu mudugudu wa Kabeza mu kagari ka Remera mu murenge wa Manyangira muri aka karere ka Gicumbi wasabaga kurenganurwa agasubizwa amafaranga ye 250,000 yari yatswe n'abadaso bavuga ko bashinja umuhungu we kwiba ibikoresho by'ubwubatsi mu kigo cy'ishuri cya Bushinga. Nubwo ubuyobozi bw'iki kigo bwo bwahakanaga ko nta bikoresho bwibwe kubw'Imana Pita umwe muri abo badaso bashinjwaga kwaka uno muturage amafaranga. Icyo gihe akaba atarahakanaga yuko batsuye umuturage amafaranga ariko kandi akaba yaravuga ko ayo mafaranga yabazwa inzego zimukuriye. Ni mu gihe ku ruhande rw'umurenge wa Manyagiro uyu muturage abarizwamo bwavugaga ko icyo kibazo kiri mu iperereza nubwo abadaso bavugaga muri iki kibazo bari baramaze kwimurwa batarishyura uwo muturage. Ibintu Ndayambaje Felix wayoboraga aka karere ka Gicumbi we yavugaga kwimura abo badaso byakozwe muri gahunda isanzwe yo kwimura abakozi bikaba kandi ngo naho byari bihuriye no guhungishwa na cyane ko iki kibazo cyabo cyari kikiri mu iperereza. Iki kibazo kandi cy'uyu muturage kikaba cyarongeye kugarukwaho n'umuvugizi wa polisi CP John Bosco Kabera aho we yasabaga inzego z'umutekano muri aka karere ka Gicumbi kugikurikirana zitonze.
hanyuma tutarasohoka muri iyi ntara y'Amajyaruguru. Reka turebe n'inkuru ivugwa ku muryango wa Bizimungu Jean Bosco utuye mu kagari ka Gacurabwenge mu murenge wa Byumba mu karere ka Gicumbi. Bavugwagaho ko abitwaje intwaro binjiye muri uyu muryango bagasambanya abana b'abakobwa baranaga mu nzu zo hanze, ndetse n'uyu Bizimungu Jean Bosco yasohoka agiye gutabara agasanga bamwiteguye. Naje kumva imbwa imotse, noneho mu gusohoka nsanga umwe yanyiteguye, yari afite umuhoro, afite n'icyuma cy'igifera beto gikose ukuntu, afite n'inkota. Noneho ahita afata umuhoraza ku ntema nsubira inyuma ndakinga. Gusa nyine baje gukora n'icyo gikorwa cyo guhohotera abana baba muri anegisi, hari harimo umwana uba hano mu rugo ndetse n'umukozi. Icyo gihe ku ruhande rw'abaturanyi b'uyu muryango bakaba baravugaga ko gufatwa ku ngufu kw'aba bana b'abakobwa byaturutse ku kuba hanini abari babateye baraje bitwaje intwaro. Nyine bitewe n'ukuntu bari baje bafite ibyuma, byashoboka pe, byashoboka bafite ibyuma, byashoboka bakabakorera ibyo bashaka barangiza, bitewe n'uko ba bosi babo baryama hirya kuvuza induru byawe byabananiye, ntabwo bari kubona uko babigenza, n'ubundi byashoboka bakabasambanya bakigendera. Abakobwa siko mbazi ko turi n'inshuti, ko umwe niwe ufite telefone, undi aracyari n'umwana mutoyo, bose babahamagara. Icyakora ku ruhande rw'umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha RIB Dr. Murangira Thierry akaba iki gihe yaremezaga iby'aya makuru, ndetse akanongeraho ko hari hatangiye gushakishwa abo bagizi ba nabi. Nuko iri gushakisha abagabo bateye mu rugo rw'umugabo karere ka Gicumbi umurenge wa Byumba. Aba bantu bateye muri urwo rugo bakaba bakora ibyaha bitandukanye, abahohotewe bakaba boherejwe mu bitaro bya Byumba kugira ngo yitabweho na RIB ifatanyije n'izindi nzego, tukaba dukomeje iperereza gushakisha ba bantu kugira ngo batabwe muri yombi bakoze ibyo byaha. Tukiri kubagezaho amakuru yaranze uyu mwaka mu mutekano, ntitwabura no kugaruka kuri Perezida wa Repubulika Paul Kagame, akaba n'umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda. Muri uyu mwaka wa 2021 turi gusoza wambitse impeta abasirikare bari ku rwego rw'abaofisiye bato bagera kuri 721. Uyu muhango wo kwambika impeta aba basirikari ukaba kandi warabereye mu ishuri rya gisirikare riri Gabiro mu karere ka Bugesera mu ntara y'Iburasirazuba, aho abasirikare bagera kuri 721 aribo bahawe icyo gihe ipeti ry'abaofisiye bato, ndetse Perezida wa Repubulika Paul Kagame akaba n'umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda, nyuma yo kubashimira ko barangije amasomo yabo ya gisirikare. Akaba yarabibukije ko inshingano ya mbere bafite ari ukurinda Abanyarwanda, ndetse kandi ngo ubushobozi bari bakuye mu masomo ya gisirikare bari bamaze guhabwa buzabafasha mu guhangana n'icyahungabanya umutekano w'u Rwanda. Tukiri ku bijyanye n'inzego z'umutekano, kandi muri uyu mwaka wa 2021 nibwo abapolisi 481 birukanywe mu kazi kubera imyitwarire idahwitse. Inama nkuru ya polisi y'igihugu yafashe icyemezo cyo kwirukana burundu mu kazi abapolisi 481 kubera amakosa n'ibyaha bihabanye n'imyitwarire y'umwuga iranga igipolisi cy'u Rwanda, ndetse ngo ayo makosa basize akaba arimo ruswa, ubusinzi no gutoroka mu kazi. Muri uyu mwaka wa 2021 uri kugera ku musozo nibwo minisitiri w'umutekano mu gihugu Gasana Alfred ari kumwe na IGP Dan Munyuza bayoboye umuhango wo gutangiza ku mugaragaro inama nkuru ya polisi yateraniye ku cyicaro gikuru cya polisi Kacyiru mu mujyi wa Kigali. Muri iyi nama akaba ari nabwo hafatiwemo uriya mwanzuro wo kwirukana bari abapolisi batandukanye. Umuyobozi mukuru wa polisi y'igihugu IGP Dan Munyuza akaba yaravuze ko umubare w'abapolisi bagaragaye w'amakosa atandukanye wari munini, ngo ari nayo mpamvu hafashwe iki cyemezo mu rwego rwo kurushaho kunoza ubunyamwuga muri polisi y'igihugu. Hanyuma tuvuye mu Rwanda, reka noneho aya makuru turi kubagezaho yaranze uyu mwaka mu mutekano tuyerekeza no hanze y'imbibi zarwo. Nk'aho muri uyu mwaka hari inkuru ifite aho ihuriye n'umutekano yagarutse ku gihugu cya Mozambique, aho perezida w'iki gihugu Philippe Nyusi yavuze ko igihugu cye cyabonye ibitero bike by'iterabwoba uyu mwaka turi gusoza 2021 ugeranyije na mbere yaho, ndetse perezida Nyusi agashimangira ko ibi byagezweho nyuma y'aho u Rwanda n'ibihugu bituranye bifashije mu kurwanya abajihadiste bari bamaze imyaka badurumbanye iki gihugu. Intara ya Cabo Delgado itunze umwuka wa gaze, ikaba ari yakunze kwibasirwa n'umutwe w'iterabwoba wa leta ya Kiyisilamu kuva mu mwaka wa 2017, ndetse ibitero by'uyu mutwe bikaba byari bimaze guhitana abagera ku 340 bikura mu ngo abarenga 800. Nubwo kuva mu kwezi kwa karindwi uyu mwaka ingabo 300,000 zigizwe n'Abanyafurika, Abanyaburayi n'Abanyamerika zoherejwe muri iriya ntara yo mu majyaruguru y'iki gihugu cya Mozambique guhagarika ubwo bwicanyi, ndetse perezida Nyusi akaba yarabwiye Inteko Ishinga Amategeko y'iki gihugu ko ibikorwa by'izi ngabo byatanze umusaruro ushimishije.
dukomereje kandi aya makuru yaranze uyu mwaka mu mutekano mu gihugu cya Sudani y'Epfo na Uganda bikaba ibihugu byombi ngo byaremeranyije kongera umutekano ku muhanda uva ni muri Uganda ukagera Juba muri Sudani y'Epfo hagamijwe gukumira ibitero byibasiraga imodoka zambukiranye imipaka ihuza ibihugu byombi ibi bikaba byaraje mu gihe bamwe mu bashoferi bawukoreshaga bakoze imyigaragambyo bamagana umutekano mu cyo warangwaga muri uyu muhanda amakuru y'ikinyamakuru cya BBC cyari gifite akaba yaravugaga ko ibyo bihugu byiyemeje guhuza imbaraga bigakemura icyo kibazo cyari kibangamiye ubuhahiranire bw'ibyo bihugu byombi nkaho minisitiri w'intebe wungirije wa Uganda Rebecca Kataga yavugaga ko kuri buri kilometero 10 hazaba hari abapolisi Ano makuru turi kubagezaho yaranze uyu mwaka mu mutekano reka tuyakomereze no hakurya y'inyanja ngari nko ku nkuru ivuga yuko polisi y'Ubuhinde yari iri gukurikirana umuyobozi w'idini y'abahindu n'abandi bagabo batatu bakoze icyaha cyo gusambanya no kwica umukobwa w'imyaka 9 uyu mwana akaba yarahohotewe n'umuyobozi w'idini y'abahindu w'imyaka 53 n'abandi bakozi batatu ubwo yajyaga gushaka amazi aho batwikiraga imirambo amakuru icyo gihe twakeshaga ikinyamakuru Hindustan Times cyo muri iki gihugu cy'Ubuhinde akaba yaravugaga ko urupfu rw'uyu mwana rwateje impagarara n'imyigaragambyo mu murwa mukuru New Delhi aho basabaga ko igihano cyo gupfa cyatangwa kuri aba bagabo reka mwe mu makuru yo mu mutekano yaranze uyu mwaka dusoza 2021 twabagezagaho tuyasoreze ku gitero cyakozwe n'indege itagenda amabaderevu drone tuyasoreze ku gitero cyakozwe n'indege itagenda amabaderevu mu murwa mukuru wa Afghanistan cyaburijemo igitero cy'ubwiyahuzi ku kibuga cy'indege cya Kabul Ibiro bikuru bya gisirikare mu karere ka Aziya byavugaga ko iki gitero cya drone cyakozwe ku modoka yari irimo nibura umuntu umwe ukorana n'ishami ry'umutwe yitiraga leta ya kisilamu muri Afghanistan Amerika icyo gihe ikaba yaravugaga ko hashoboraga kuba ibindi bitero mu gihe igikorwa cyo gunyisha abantu bari bari muri Afghanistan cyari kirimo kirangira nubwo igisirikare cya Amerika cyo cyavugaga ko kizakomeza guhungisha mu Afghanistan ku kibuga cy'indege kugeza ku munota wa nyuma w'isaha abanyamerika bere bemeranyijeho n'abatalibani ko bagomba kuba bavuye muri iki gihugu cya Afghanistan